wenda wowe wabimwumvisha akabyumva, kuko iyo urebye mbimubwira ukabona ntabwo abyumva. Wenda uze kubimubwira, wowe arakumva. Nawe ni uko byari bimeze. Yewe cyamva ni uko bimeze rero. Noneho rero yego, nka saa 10 nta kibazo, ubwo uraza kongera umvugishe. Umva, buretse. Cyo uyu ni wa muntu. Buretse. Reba. Buretse. Ya baba kamaga. Yesu, oya mba. Ni wowe. Kamfashe hasi telefone. Ye cyo ukomere cyane. Uraho neza? Amahoro. Ubusa ni wowe? Ni njyewe. Oya. Cyo. Mbabarira. Iminsi myinshi, ni wowe. Mbuze uko Nari nisa. naragushatse narakubuze, telefone yawe ntikibaho, kuri WhatsApp online ntukibaho. Ntibaba we, ni wowe waragiye urabura kuri WhatsApp, reka reka, ntukibaho. Ah, nari narakubuze, naragushatse ahantu hose, Facebook ntukibaho, WhatsApp, mana we, ubu nibazaga ahantu nzakuba. Mwaramutse. Mwaramutse. Bimeze gute? Amakuru? None se bimeze bite? Meze neza. Keti se ko nawe mbona ari hehe? Ah, shaka tuba wamusanga hano kigiye koko. Nawe uhari? Ah, yagiye. None se uba wamutegerejeho hari ikibazo? Ese ubundi urinde ko ntakomeye? Nyine njyewe erega n'ubundi nubwo utanzi ntabwo ujya ukunda kumbona, ariko nyine ushobora kuba unzi ko ngiye nkora muri kiriya gipangu cyari hirya, ntabwo. Ari hirya aho duturanye? Niho nkora nanjye. Kwa mama Sanderine se? Cyane rwose, numva unahazi se? Eh, kwa mama Sanderine ndahaza, ko ntabwo nari nzi ko bafite umukozi nkawe. Ego, nyine ngenda umukozi waho, ariko ngenda nakuzi no mu buzima busanzwe. Uranzi? Sure? Ego, ko ntabwo uzi yuko duturanye iwacu, nyine iwacu mu mudugudu w'iwanyu turaturanye. We mudugudu uzi ko uyu mukobwa None se, nawe. Umukecuru bita Florida uramuzi? Muturanye nyine. Florida? Florida. Florida ndamuzi mu cyaro. Ego, murase si mama wanjye? Eh. Ni mama wanjye uriya. Ubu uri umukobwa wa Florida? Cyane Ariko rwose. mwana wanjye ni Florida disi, ariko nanjye nabonaga musa. Uriya niwe mama wanjye. None se we inaha? Ariko mana, maze umbwiye Florida, nanjye nareba nkabona Florida koko, we uzi ko usa nka Florida ariko. Turasa maze gukoma igiri iwacu mu cyaro. Ego, se ubu urahibuka we? Rero Ivy, impamvu nashatse yuko duhurira hano, nkanga yuko uza mu rugo, uriya iwacu mama ashobora kubyumva cyangwa uriya mukozi wacu, umva ahora yumviriza, ugasanga yumvisha ibyo tuganira. Oya, ntabwo ari ngombwa ko abyumva. Ntacyo ze, wambwira icyo wanshakiraga. Ah, ikintu nagushakiraga rero, nshaka kubwira ko ya nyubako ubu nabisoje, nabikoze neza uko wabyifuzaga. Nuko ndagira nakoresheje miliyoni 10. Yego. Kuko urabona iriya nzu yasabaga guhera hasi, yari ibyondo, mbega ari ugukora buri kimwe. Yego. Ariko byantwaye miliyoni 10, ndayikora neza, ubu isa neza cyane. Yego. Ah, warakoze cyane, wagize neza rwose, uri uwo gushimirwa. Yego, nibyo ushaka kumbwira gusa? Ibyo nshaka kukubwira, ariko hari ibindi nashaka kukubwira. Nta kibazo, mbwira, hano turisanzuye, nta ndabona nta n'abantu bari hafi hano ku buryo babyumva ibyacu. Mbwira, nta kibazo. Hari umukobwa mwigeze nyine, hari umukobwa wigeze kukubwira ko ari mushiki wa Bemba. Ii, umukobwa w'igikara gutya, nako yarambwiye ngo ni umumama. Yarakubeshye, nta nubwo ari umumama. Oya, mbabara wongere unsuze, njye wundi ndumva. Ni ukuri, Imana ishimwe pe, ye baba we. Yesu Kirisitu! Ni ukuri cyo, ni wowe. Njye nabuze uko ni. Ya, ni ukuri ko Imana warahindutse, wabaye inzobe, Mana yanjye, nguheruka kera tukigana, ubwo nabonaga buruse nkahita ngenda. Ariko se ase undaherayo? Yawe, ubu nanjye naje mu minsi Kanega mikuru, amahanga. Mana we, ninjye ugiye kurya Noheli, naho abandi ni ukubeshya. Yo Mana we, none se uracyaba inaha muri Gasabo? Ase uwo. Ni ukuri waragiye urahinduka, mbega ngo urabyibuha. Njye nguheruka ukiri ku ishuri twirira imineke, reka reka sinakubwira. Ese mbwiza ukura cyagira akavuyo nk'aka kera? Mbonye umuntu w'iwacu disi. Urwanyumva, ujya wibuka iwacu mu cyaro ukuntu byabaga bimeze? None ubu wageze i Kigali, akazi urakabona, mbona uba uri mu kazi nyine. Mba ndi mu kazi hakora, nawe ndabona warahindutse. Cyane se, ubu ntajya nakongera kujya gusenya mu bisigara. Ese we, none se we, amakuru? Ni meza. Ariko mana, ni wowe bitaga Nganzo? Ego cyane. Ariko mana, ariko Imana irankunda, ubu mbonye umuntu w'iwacu. Cyane rwose, ahubwo ushaka wajya umbwira nyine tukaza tukiganira. Oya, zanaciyemo nimero zanjye ujye umpamagara. Ntari. Ewe, umuntu w'iwacu. Yego, komanza dutebya tuganire mbese. Yego, ariko mana, nuko uzajya umpamagara we, ujye umpamagara tuvugane. Nzajya nkuhamagara nyine, usibye ko ubu si yo ntaza nje kurate ntuzana yenda kubona. Reka da, ariko si i Kigali ko kari hanini, ubu wapfa kumbona we? Ariko mana cyane, kwa kundi kunze. Ahubwo reka nkubwire, warahindutse ahantu hose, warakuze, numiwe, ni mfa nabuze uko nifata. Ni ukuri byo biragaragara gusa, ariko nyine burya amashuri nayo ni ingenzi. Cyore, none se Rosine twiganaga byaje kurangira bite, ko yari umuhanga? Ariko se reka nkubwire rero, abantu twiganye ntiwamenya ibyabo. Umwe wumva ngo abaheye undi, abantu twaragiye turatatana, mana yanjye, nta nubwo menya amakuru ye. Ariko dore umukobwa wakundaga amandazi we, ariko uramwibuka twicarana mu ishuri, bahora bamukubita, ngaho ngo bamufatanye biswi, ejo ngo bamufatanye keke? Sha, uriya mukobwa n'ubundi reka reka, ishuri nanjye sinakubwira ibintu yakoraga sha. Yego ko mana yanjye, none se nkora urashoje, uzasubirayo? Ndumva nkeneye amakuru yawe rega arambuye. Ubu naje kurya iminsi mikuru. Uzasubirayo se? Sha, urebye nashoje kwiga mpita mbonayo n'akazi. Ubu nabonye akazi, ubu nsigaye nkora. Ewe we, ngo ukorera kampani? Sha, ubu nsigaye nkorera kampani yambika abageni. Sha, urebye mbese nta kibazo, ibintu ni sawa. Bivuze ngo ubwo ngo ugiye guhita usubirayo? Sha, ubu ngiye guhita nsubirayo. Ahubwo ndagira ngo umpe nimero yawe noneho ibaho, ubundi nari narayibuze rwose. Yego, ntacyo uzana kuzana. Sha, ni ukuri uyishyiremo, bibaye ngombwa washyiramo nimero nk'eshatu kuko nizo zanyura pe. Ariko waragiye uba inzobe, urabyibuha, reka reka sinakubwira. Iyo umuntu arahinduka. Mbega ibyishimo! Dore We. Dore nguhaye ebyiri. Okay. None ndakubonye. Yego. Ubu ngubu ariko ngiye kugenda nyine, mbe ndakora akazi, ndagaruka nje kumureba, ariko nawe nzajya nkuhamagara. Oyo, tujye oyo, kuganira. Uzi undeba yewe bo, ndi mu kazi hano, ndi guhanagura ibirahure, guteka aho natetse, ariko nta kibazo, tuzajya tuvugana. Nta kibazo. Iyo nimero ugeze kumbipa mboni yawe. Ndaguhamagara ahubwo. Foromina disi, arabyiruye. None se munya? Karame. Sha, iby'urukundo byacu bimeze bite, ko mperuka twakundanaga cyane abantu batwibazaho? Uracyankunda nka mbere? Ariko Keve rwose, none se Keve ufashe namba yanjye? Ubwo rero ndimo ndihuta kubera yuko nari mvuye hariya ruguru, ntabwo nari nagera mu rugo, kandi mfite imirimo ndi bukore mu rugo, ndi buteke, nibyo uri buteke. Wowe uraza kumvugisha kuri telefone, ibindi tubiganire. Yo, sha, gusa ariko nubwo nsezera unsezeye, aribwo bintu byari bigeze aho biryoshye. Wa, ibindi ni kuri telefone Keve, ntugire Nta ikibazo. kundi, ubwo Ibindi nyine. ni kuri telefone. Sawa, ariko njye Sawa. nari ndi gushaka ngo tuganire. Oya, nta, ibi ni kuri telefone. Ni ukuri, murakoze. Yego.